Nein, nein, man kann. Oh, schaut sie mal, ich hab dich da. Also, was ich mal nicht so zu tun habe. Twifuzaga kubabaza kuri iyi nzu yanyu yafashwe n'inkongi y'umuriro, mukadusobanurira inkongi yatewe n'iki, ese hangiritse ibiki? Igihe yafashwe n'inkongi ntabwo nari mpari, nari nagiye muri siporo. Bamenyesheje twa byakerewe kuko nyine batashobora kumbona kuko nakinaga. Hanyuma aho nziye nasanze polisi yahageze, bageze hagati y'igikorwa. Ubu sinamenye icyabiteye, uretse ko bahoze bakora imirimo ya sudire, bishobora kuba aribo byaturutse, ariko simbizi neza. Ubundi inyubako ifite ubwishingizi? Inyubako ifite ubwishingizi. Bwihe sosiyete? Radiant. Radiant. Ni ukuvuga rero kugeza ubu ngubu ntabwo muramenya ngo ni ibiki byangiritse. Byangiritse byoshyahiye cyane ni stock y'umukiriya witwa FDC. Niyo yahiye, noneho no hejuru yayo hari ibirahuri byinshi byangiritse, ariko cyane cyane ni ibyari muri iyo stock. Agaciro kabyo rero sinakamenya kuko ba nyiri sitoku nibo bashobora kumenya ibyarimo, njye sinabimenya. Mwaramufitemo za kizimyamoto n'abakozi basanzwemo bakaba bafite ubushobozi bwo kuba bazikoresha mu gihe habaye inkongi? Twari dufite ibyangombwa byose nko kuzibona hano, za kizimyamoto zimwe ziri aha ngaha. Twari dufite za kizimyamoto z'amazi, niba wanahageze kare wumvise ko hari hari za sirene zitabaza kuko zari zumvise umwotsi. Ariko buriya bushobozi buba buri ku nzu, ntabwo bushobora kurwanya umuriro ubaye mwinshi nk'umuriro ufatiye muri sitoko. Urabona ko na polisi imaze amasaha ibiri irwana nawo, bikaba bya bisa n'ibyananiranye. Tukimara kugera aho inkongi yabereye, twakurikiranye tuza gusanga hari ibikorwa by'ubwubatsi byari birimo kuhakorerwa, aho bari barimo gusudira. Muri uko gusudira rero bikekwa yuko ashobora kuba ibishashi byamanutse bigafata stock irimo ibintu bitandukanye, hari harimo laptops, hari harimo impapuro, hari harimo printers. Bikaba bikekwa yuko rero bishobora kuba byaturutse kuri icyo gikorwa cyo gusudira cyari kirimo gukorerwa kuri iyi nzu. Gusa turacyakora ibikorwa by'iperereza, kuko buryo iperereza irimo gukorwa ushobora kubona amakuru yandi atandukanye, ariko icyo twababwira muri kano kanya ni uko tukihagera batubwiye ko hari ibikorwa byo gusudira byari birimo kuhakorerwa. Ibikorwa byo gusudira bishobora no kuba intandaro yo kuba ari yo yatumye inkongi. Twavuga ko hari ibyo mwabashije kurokora cyangwa polisi yaje gutabara isanga bigeze kure, cyane ko hari ubwo abaturage bavuga bati polisi barayiyambaza ariko wenda ikaba ishobora kuza isanga ibintu bisa naho byazambye. Icyo twabashije kurokora ni uko inzu twahageze tukazimya inzu itari yafatwa mu buryo bukabije. Ni stock yari irimo nyine izo laptops na printers n'impapuro n'ibindi bikoresho bitandukanye, ibyo ni byo byabashije kwangirika, ariko agaciro k'ibyangiritse ntabwo byari byamenyekana ngo tumenye ngo bifite agaciro kangana gutya. Ariko icyo twishimira ni uko abaturage baduhaye amakuru hakiri kare, noneho polisi igahita ihagera izanye ibikoresho byabugenewe ikabasha kuzimya bitari byatera inkongi ikabije. Murakoze cyane Fanta.